Ese kuguhananuka kwarize ko bose akubita ababyeyi hasi byatewe n'iki? Bamwe bakeka iko yanywe inzoga yitwa umumanura jipo. Abandi bakeka iko yanywe inzoga nshyashya yaje yitwa inkari z'abasenegare. Ndabamuteruye bavuze ko hantu nizo ka bose yaciriye ngo abantu batoragoye amacandwe bashize mu ndege eshatu za Rwanda zigakora urugendo ruva mu Rwanda rugera muri Amerika inshuro eshatu zidahagarara kubera ayo macandwe. Abandi baravuga ngo karaga twiko kubera ko nizo yari amaze imyaka igera nko kuri 13 atajya kuri stage. Ngo yavugaga ngo ahantu ari bumfatire stage ngo arahanuka yiture hasi nashaka amabyeyi ameneke. Ngariko hagumye hashye ngo nizisiga nimushake muzikine yapfuye ngo kuko n'ubundi mukunda gukina abapfu. Gutsu witwa cacana ngo wabaye inshuti y'akadasohoka ya Urban Boyz yatwihereye amakuru yuko ngo umuntu witwa nizo ngo yahubuwe kuri stage n'imbaraga zikuzimu. Izimbaraga ngo umuntu bita Safi Madibanga akaba yarazikuye ku giti yahobeye Tanzania kitwa umukama kimasa. Gusa umukama kimasa rutumye nizo wanyuka bosi giti cy'umugongo kimeneka gaturaguri kumuhumeta. Ngo abakurikirana imbuga nkoranyambaga ngo bavuga yuko ngo babonye umuyapani ngo ari kurira avuga ngo uruganda rurimo umwanda. Ngo haza umuhungu bitaga buri nguni araririmba ngo ibyo ubona nibike biracyaza. Ubu hajemo n'amarozi. Gake gake ararebye pasi idongo hasara rumenye noneho akabyare kabose kabose. Bamwe baravuga ngo na mayoga abandi bakavuga ngo nagatwiko. Ariko akaba ari umuntu witwa cacana tugiye kwerekana noneho uvuga yuko yabara amarozi kandi abyemeza neza cyane akaba ari muri aba bantu babashe kuba muterura. Ese byagenze bite kabose gute? Murare ikinyamakuru kitabavuzeho nago kiba gitwika. Mufite firigo iryoshye reka nikoze muri firigo abanyarwanda mbemeze vuga ngo iye turarenze. Umuntu ushaka kwiga hanze y'igihugu by'umwihariko mu birwa bya Mauritius akaba ashaka kwiga computer science cyangwa tourism akiga ahembwa afite akazi kamuhemba amadorari 500 cyangwa se 1000 akaba ashaka yuko agiga hanze y'igihugu kandi ameze neza akane bright way consistent agency. Twandikiye ku 0 7 5 5 1 4 6 uravuga ngo bimeze bite? Bimeze bite aho dutandukanira n'abandi? Twebwe twandikira na kontara. Ikindi tumaze kukwandikira kontara twebwe turakubwira ati nutabona vize kujyana mu birwa bya Mauritius ntago amafaranga yawe tuzayarya tuzahita tuyagusubiza. So rero umuntu ushaka kwiga hanze y'igihugu bakwaba abantu bakubwira ngo urajya Canada, bakwaba abantu bakubwira ngo urajya za United States, bakwaba abantu bakubwira ngo gana bright way consistency. Aba bantu ntabwo bimubabwire babandikire kontara na notera isinyeho niba bazi ubwenge. Na si nimero iri hano yuko mariki 0 7 8 5 5 1 1 4 6 abashaka kwiga hanze. Iyi nimero iri hanze rero, iyi nimero iri hano hasi abantu bashimishijwe n'urwenya dukora tukarenza muna karate bahita bashyiraho umufungo. Sipiti kama sakola babala masakala musenderero. Utarajyayo firigo yanjye kirimo kawayine karyoshye. Waretse nkajya cyane uruganda rimo umwanda koko. Firigo yanjye irare iye ngo uruganda rurimo umwanda akawayini kanjye reka nkamanye. Njye ni boroshesha wayini ako nta kantu k'akaroso ufite hariya na njye ni boroshesha wayini. Abari kuvuga ko ari amazi urabagira he? Urababwira ngo iki? Ibyo ni ibigori. Ubwo se yanduza ni yawe? Ni yawe
kamara yanjye reka njye vuga kuri kigo ry'inyenzi nabibonye koko ni bwoshasha wa yindi ingeze ukuntu bayita habari mu yo bita harya wa mukobwa kwa ntabwo wa mukobwa kwa Brian yavuze ko ngo bayita ngo ni bari tekira Omega. Mama Amerika, numunu winu wari cyane. Mama Washington. Mama Washington. Erumva ibone nadine. Mama turamushimira cyane. Dominguez ni umuntu oduhaye pass ariko pass kya cyakoje by the way. Umuntu bita Dominguez ni we muntu waduhaye pass kandi. Nuko iri kwimana. Simbabe. Dominguez from Belgique. Nana Dominguez. Belgique ikomeje kudomina USA. Aje gukubana agukubisa kajana. Eja gukubise senyis. Eja gukubise trois. Azavuga ngo mumbabarire ngo amafaranga ngo njewe ngo amafaranga duke mumbabarire ngo mbaba ndabasuzuguye kuko mwamwako nari bikomeza nsuzugure papa uri kubwira baki ndi kubwira abantu bafite amafaranga makiranga amadorari 500 cyane cyane USA ni iteri ni USA ya kona abantu umuntu utunga na umwana ngarafana chafa mama wawe na papa wawe ifana umbas gwe tuvugiye inkuru kuko inkuru yandiye ubu njye wareka mbanze inkuru yandiye nkansome kuyitekera ubu yindi inkuru yandiye nkansome kuyije muso urwego rw'uko nkansome kuyije Jamusoni nzo twita tubikurikirana reka twari twumva no majwi cha cha na yera ndamakuru mwana wama ndakumenyesha ko ubu ngubu turi kukuri codinga turi mu kiganiro. Vuba cyane ubu turi kuri coding ngo nurimwe mu bantu ngo bari mu gitaramo cya Baba Experience nange icyo gitaramo nkaba nari nyirimo ariko nkabona ari we wari uri mu kizuru ubikurikirana neza ariko uri mu bantu bashobora kuba bari hantu hafi y'umuntu bita Nizo Kabosi yiceka hasi akamenagurika nk'idongo nge no kuvuga ehe ndumwe mu bantu nyine bagiye muri press conference ya kiraha gitaramo ehe kandi twakina kabari inshuti yanjye yakadasohoka kuva kera kuva urakoze cyane rero yarambwiye ati wowe ugomba kuba uri hariya ku myanya y'imbere kuko nakubonye byambabaza nta nubwo nshobora gukora igitaramo ngo binshimishe urakoze cyane ndamubwira nti muvandimwe nari mfite urugendo rujya Tanzania nshutingirayo ariko kubwawe ndabisubitse nzaba mbaje ndanyije nicara imbere yego ibintu byose byabaje ni njye wabibaza ariko se ukambwira ngo Nizo yaharanutse hariya yarenywe izihe nzoga zituma yikubita hasi karakageni umuntu w'umugabo agahanuka nka vokiye ngo pi akamenagurika direde zigahungu urumva reka wenda aho ngaho yego gaba guyu ndaterera utwatsi yego urana ari byiza wena ngo ubone ngo ni umuntu ahuye nakabazo wena ngo bamuvugiraho yego ukuvuga bira bintu ukuntu byatangiye no subiza neza inyuma ka video wabonye bari kumwegura umuntu witwa ngewe cacana uraba uramubonamo urakoze cyane aho ngaho rero ni naho ruzingi wumvishije uvishije yamweziye nzoga nyine ko byakomeje kunurwanwa ko byaba ari amayoga akavuga ati muniga yamweye nzoga bitumunyaza nkende niyo bita ngo umumanura jipo ngo yazivanze koko uvishije umuhumuro w'inyaza nkende ari musunyizera kuri operasiyo yeah. Niyo mpamvu njyana nakuvugishije cyacana utagira ngo ni hari n'ikindi
Urangiye ntabwo nari kumwegura ntari kwegera ngo negure ntabwo ngiye yongeye kwegura umuntu nkakuriya ntabwo ndakwegura amaguru yego ndareka abandi bakajya ku maguru nge ngafata kwa kundi haruguru kubikano kugira ngo umutwe wanje amazuru yanjye yegere umutwe w'umuntu yego cyangwa se ku munwa wawe yego numve ifuke imumuro ni iki kintu cyaba cyabiteye yego ndangije mane nta nzoga yari afite oya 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 abantu benshi barakomeje kuvuga aya mayoga none kubavugaga ko ngo umuniga ngo yanywe iza yose urabizi ko abantu bavuga ibyo bashaka yego reka nkanje rero wahije wasanga nabo babivuga batanga negere aho hantu kundusha ngiye bamweguye nanakora iyo operasiyo mwibanga nabwira abandi ngo nimuterura amaguru kube kugira kubera njyewe narindi kwegura ya ruguru ku bitugu niyumvire niba hari ikintu kigize gutya cyacana cyacana k'abantu bavuga ko ahantu yaciriye nizo ka boss ngayo macandwe ngariyo bari gukora mu benzine iri gutwara Rwanda ya uko ko nago utangiye kumukingira ikibaho umuntu ntiyari yanywe none se iyo umwe inzoga zo ubundi umuntu umwe inzoga zijya Inzoga nyumva zijya mu mutwe nyine urumva aramira bikajya mu nda ubundi zindi bikajya mu mutwe nyine bikiva amuna kikubita hasi buvuka inzoga zijya mu nda yego ahubwo yabavuga ngo yararutse ngo yararutse ibyo birutse babikoramo operation none se nakubaza ngo niba atari inzoga akaba atari agatwiko biriya ni ibiki byamukubise hasi Kandi byo nagatwiko nshobora kuba nakagaruka kwa kuriya muniga aramaze imyaka ijyanwa kuri 15 atagaragara mu mateka ya muzika nyarwanda. Bimeze bite bimeze? Iyo stage yarabonye ngo ku buryo niyo ngo yari bunahe n'inye hari kuhabaka mumenye. Aho ni mutuze mbihera ukuri. Aha. 2010. Safi. Safi Madiba. Yego. Icyo gihe twari turi Kacyiru. Yego. Naye nabasuye aho babaga. Yego. Muza Safi Madiba yakundaga kuba ari umuntu akenshi ushyamirana na Nizo ariko amajingo yabaga ameze nk'umubyeyi wabo ahurabunga bashwana yongera bunga yego ukubyumva yego umuntu nakuze abakuze ubona ko amujizo akuze ni nawe wavuye marashaka zira zose zari munda rubyiruko Noze nabonye ko na Safi rwamunaniye se. Safi we muvuga n'urundi rwe. Eh. Ubwo nikigera nawe buri azashaka ubwana bwamuvuyemo. Yego. Noneho. Mhm. Icyo gihe hari giye bavuye mu kabari. Mhm. Ahantu kimi murura. Yego. Buri anzo nawe n'umuntu ukunda gusoma gacupa. Mhm. Nzo ntabwo mvuze gusinda. Yego. Yego. Inde nizo ka boss cyangwa Safi? Nizo ka boss cyangwa Safi? Oya nizo ka boss. Yego. Nizo nago akunda kunywa inzoga n'ibyo abazinywa giye ku rubyiniro pe. Yego. Yego. Ariko iyo atari mu kabari nako iyo atari iyo mbega nagikorwa afite cyerekeranye n'akazi. Ndega n'ibirori cyangwa se n'akazi. Yego. Ntabwo ajya kibura mu kazi buraho muhungu niko munzi. Yego. Rero hari igihe Safi yakinaga gusha wenda akazana utuntu twimwe two kuba batumvikana inzoka bosi akamudiha uravuze ngo ibintu nigeze kumva ngo nizo yakubise Safi Madiba insina z'amatwara zimena nibyo buriya nizo ni umuntu utajya muri gym ariko akaba afite imbaraga zikaremana yego noneho Safi akaba ari umuntu ukunda kujya muri gym ariko imbaraga ze akazikubitana Nange nkabyumva barambwete umuntu bitaka boss yakubise imbwa y'ingumi mu gatunyo umuntu bita Safi Madiba ngarakamena ngo yarazamutse kigera hejuru ngo when I did this ngo Safi Madiba did this ngo straight punch and forward punch it seems like oya ikibazo ntabwo unje urambwira ubundi niki cyateye kugwa kwa nizo ka boss ku rubyiniriro nari nyiri kubigusobanura Nizo yaje kuba aganira nande na Safi mbere yuko igitaramo gitangira Nizo yaganiye na Safi akaba yarafite urukumva yego Safi akaba yarafite akajinyori ko kuvuga ngo nago niza zantera imbere n'inshi yanzituraga
ngo uburyo ngo Safi Madiba ngo ngo turatuna mujya mubona kuturongo ngari zimwe mu nzara zanize oya oya iyo ni imyotso eh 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 ah niba ari cyo buri ngona arabeshe urumva pasi eh Safi uwundi yakuze ise batavuga rumwe kugeza ubwo banamuhuye yakimura nyina ise nyine nago bigeze bumvikana kubera ko hari umushiki wa Safi yego yakunzwe na se cyane ise yita kuri umushiki wa Safi kuruta umusafi yego yigira kugeza ubwo no kugira ngo yige amashuri byageze mu ruhare na nyina ariko sibyo bigahura no kugwa kwa Nizo Kabosco bigahurira Nizo Kabosco yahubanutse kuri stage ate ubudongo nyine banza bumva icyo kintu yego kuvuga rero biriya bintu bya by'imyotso yego kuko twa mu manga twa Safi nabo ari nabo ari nzarazanizo aho bwo ruko nabana kubga abantu bagize bajyaga barwara ibintu byo munda yego batabotsa kugira ngo nyine mbere bavurisha guruhindura ushyo umuntu akarwara munda bagatwika ku mutwe ndapfuye none komeza kwao nanje mfite imyotso kunda ubwo wabaga ubyaye urwaye nko kumana bagatwika kunda wari no kurwara ikibuno bakakotse kitsi none subwo ngaho none tugere ku mpavu ifatika inagaragara yatumye nuza nizo ahananuka kikubita azi nkidonga kamanyuka kuvuga Safi Madiba yego afite igiti yahobeye cyo muri Tanzania cyitwa umukama kimasa ndapfuye Safi Madiba ngo nguki Safi afite igiti cyitwa igiti cyitwa umukama kimasa yahobeye ni igiti abantu bahobera bakagira amashaba bakagira amashaba bakagira n'izindi imbaraga ku buryo umuntu ushobora ushobora kuba wavuga ngo iki kintu nikize kuba nikibe koko Ngwiki umukama kintu ngo no byakome umukama ubwo byatangiye kugera mu mikama kimasa avuga gacyaho kabyarawe ni ubuzima ngo no umukama kintu umukama kimasa Safi Madiba ajya mu baruzi nurese oya ubwo ushatse kuvuga ko Safi Madiba yaroze Nizo Kabosco ahubanuka kuri stage ngo mwana ko ngo pa Nago nabwo ngo yaramuroze. Yego, ahubwo aramuhitanye. Ahubwo yamutunze urutoki. Ndapfuye none. Aravuga ngo ntuze kunjyana hiti n'imyaka maze utajya mu bitaramo. None se izo mbaraga Safi Madiba yakoresha zituma umuntu harano akikubita hasi. Ubwo yo samarozi. None subu. Ubu n'ushobora kumemukira. Yego. Najya kukuvuza. Eh. Unaguteza umutima muhukaza kunsaba imbabazi unaguteza umutima uhagaze Yesu ubwo bujye ubujye kunguza n'ukwivuza cyangwa ubujye kununari uravuze ngo mbere yuko ngo Nizo Kabosco ajya mu gitaramo ngo Safi yagiye kumuvuza yahise amuvuza ni kuri yasabavuye yagiye kumuvuze yaramuvuje Abuvuza kwitura. None se buriya katakize. Buriya se Safi Madiba bitewe n'iki mu byukuri? Yarababaye kubona umuntu bita niza arwaye aravuga ati ngiye kumuvuza kwitura hasi. Yararwaye. Eh. Ukunguzi yarafitiwe n'abanyarwanda. Eh. Aravuga ati urukunguzi rushobora gusiga runtaye hanze. Mhm. Nibura reka tugira akantu gato nibura yego gashobora kugira gute gashobora kuba kasiga abantu bari kumuvugaho nabi yego ataza kunjyana inamba yego arangije rero ahamagara umwami w'igiti cy'ubuka makimasa wo mu ntara ya Masai ehe Yesu Kristo arangije yego arangije aravuga ati noneho reka dukore ibi ngibi ahamagara uwo mwami w'igiti yego Amubwira ati hari umuntu hari umwana ariko se ni umwami cyangwa ni umurozi vuga umupfumu birangire uwo ni umwami n'umuganga amaye nka rero ubwo bufite n'ubwikisha nari ufite unyaza kurajya kukuvuza nka mituweli nawe ugeze mu marozi ugira ubwoba oya n'umuganga arangije yego aravuga ati
igiti umugamaji masa wambwiye ngo muhobere ngo turi imbaraga kubera ko ari umwana witwa n'inzoka bose nirereye ariko bamara kumurera akajya nsharatura mu maso yego ibi bintu rero bikaba bishobora gutuma nsuzugura bitewe n'urukumbuzi abantu bamufitiye kuko hari abantu benshi baguze tike mu gitaramo cya baba yego bashaka kubona Urban Boys kandi Urban Boys ni nje waririmbaga neza Safi baranze ariko se ngariko ngo ni nawe wandikaga ngo ni nawe wandikaga indirimbo njya rumva bavuga ibintu nk'ibyo ngiye wandikaga barandikaga bakaririmba ngo ahubwo bagahitamo na kavasi keza ngo bakamusigira ngo yi ngo yi We yarandikaga indirimbo bagakuramo imirongo iryoshye bakamusigamo ngo ngo ni byaririmbaga ngo ari we wanditse indirimbo ngo yazamura n'umutwe ngo akamukubita igishyi mu maso yego uririmbaga ngo mu bibino mu byisa ngo Safi akaza aririmba ngo kandi indirimbo ngo ari we wayanditse Ya nazamura umutwe rwose ngo ni zoka bosi ngakamukoma igihe. Noneho muranyihanganira narindi muri shuti. Ariko nanga kubima umwanya. Munyihangana none umeze shuti ndabona amasaha ari kumfata kandi sinshaka gukora boro za nijoro. Yego. Ariko twanzuye yuko hari atari inzoga ataragatwiko umuvandimwe yavu. Abantu bari bunabihakane yego baze kureba mu kavideo begura nizo yego bare ko batambonamo nari impagaze yego mpamvu njyewe nayikoze yego ni ukuvuga rero ngerekana inshutingire yego abantu bafite uko babivuze kuko abantu bavuga ibyo bashaka ariko njyewe ukuri mfite nuko nanzo gari yanyoye kubera ko nizo yanaje yitwaye yego urakoze cyane yee ninjonge ibyo rwose yawe shaka kankubwire ikupireba nanjye batambura bavuna meto niba ari kuri abavura bakuvura nibareka ndarwaye nigumye nirwarire Ewana sawa sawa. Asante. Yego. Nyuma y'amajwi rero najya ngo mbamenyeshe yuko ubu ngubu ibintu byahindutse. Ariko se koko uruganda rwahindutse mwana wa mama. Yego urabibonye. Wavuze gakeya k'abantu basigaye bavuza abandi. Wavuze gakeya mwana wa mama. Haya ngo umuhobera ki? Umuhobera niba umukama kimasa. Wakabanga umumaster nguwo muri Tanzania ngukubwa ati we gihobera icyo giti uzajya ubwira umuntu agira ikimubaho kandi ubumuvuye ati none iyo ugisomye ni baba pasteur ujya ubona noneho hano mu Rwanda afite insengero za Dani yego ngo icyo giti ngo kiri muri Tanzania abantu babeshaga Nigeria ini Nigeria we don't say abantu muri Tanzania ko mudukurikira muri benshi nk'umutubwire umukama kimaza kukura urahaye umukama kimaza urumva kare kinyarwanda ubwo wasanga mukamaji mukamaji kimasacha sasa watu wa Tanzania watoto wa Tanzania kama yake kimasa yake tunashukuru Mungu kabisa siwezi tena na magazeti nyumbani kwa kusabani tunajua Ubuze ngo mutubwire ku byicyo giti barimo baraza. Ah icyo giti kirarenze byatari. Icyo giti kirarenze cyane. Urumva? Ariko nanjye nkavuga ne se. Ibyo yaravuze ngo icyo giti ni piti kandi la viande la mto la tomate la soso mado. Imani kabiravuze ngo. Cizwa. Ni piti kama umukama kimasa utumye umuntu bita nizo kabosa aho banuka kuri stage nk'avoka asinikira urengo ariko zeka nkubwire tubyishe ukuri njya nikuru nabibonye nabibonye wagira ngo ni inzoga nanjye nkavuga nti se nanjye sinari mpegereye ariko inzoga baraziroga inzoga se baraziroga umuntu waba warandogeye umuntu bita yakakuye aba yaramuhamije Ubuso umuntu bamuroga kigera segonderi bigatangira ngo akanguvuka ejo akangira akaba akamuroga akanywa ebyiri bakamuroga akajya muri niba turakazivamo kaza oya ntabwo ntimukabeshyere inzoga agatwikoko wenda byakunda kubera
cyerekeye uje kumbwira impamvu kuri nizo ka boss byabara gatwiko ukawirengagije yuko ibyo amazo cyo tubyirengagije cyo kubigaruka mu kanya no kuvanga ahunga tubaturebe Urban Boys igiso ikirangira tuvuga ko ngo Urban Boys yasenyo Urban Boys ndakubeshye ko yarangiye Urban Boys yarangiye akanya se bayizuye bakayizurana n'uburozi nako n'ubuvuzi n'ubuvuzi yari hari utari mbukuno umuntu bita nizo yakaraye mu ndahari kano urahari ndahari rutirute kangindo nane ndurivugije abahonyo buri kano urahari ndahari rimwe kabiri gatatu kane gatano gatatu kane 8 9 10 buri kano urahari ndahari 11 cyo nakaje rumaga ndahari rumva inda kurugereka nkubwire cyose kikaba kivugo kiki kivugo cyo kugira ngo abaniga mbagende batama kano kurwenya bagende basobanukirwa yuko bagomba gufata ino nimero Ustina nimerere hano iri gukije. Hari umuntu uvuze kuri gusabiriza? Njawe se? Oya. Oya. Ibi babyita guhasoringa. Abita hasu. Abita hasu. Akuko mutandukanye ibi. Bwo iyo ndi muri bino mbandi gukora. Bwo bajye batandukanye kwa kakanoza ngiye. Bwo bajye batandukanye ibi. Urumva? Icyo bita bracing. Kuko bungo iyo umuntu yakoze. Baramu bracing. Baramu bracing. Ikibi ni ukugira gutya. Nkaza nkaba nkaza hano ntabasekeje narafunguye cyane yo kwita nkajya mvuga ngo nyifungura cyane mume. Mongera ngafungura cyane mu ejo nkashyira ikiri kiganiro mume. Bagwese wakoze iki? Wakoze iki? Nje we kwagusekeje. Ibi ndebe muba muri kunkorera ni nka kwa kuntu cyo bakwandi mu rugendo ruva nkanga rugi muhanga. Nagira wenda nkano za kamonyi. Nahita mbonaga akariba nkanwa amazi kwatubona rifi mwongera nkava hangaha nkajya ahantu bita wenda nagera nkazamuhanga nkabona rifuti no kugira ngo urugendo rugende neza aba bantu we nagomba ni kwasaba arimo baramakanoza nyine Ukicano iyo barugusaba ntago nari kwandika ngo buri kano na buri nguni nari bwandika ngo buri kano na buri nguni warabasaba ibimenyera basaba abantu b'Imana bantu b'Imana ariko njewe mbavuga ni akanoza ngira ukabura musubije rero uramusubije wanagenda sande kugenda ngujya ngo nguhe impamvu igaragaza yuko umuntu bita Safi nizo ka boss yakaba aragatwika yego Safi Madiba ava muri Urban Boys yego yigire muri gahunda y'ubukwe arahitinga tumenya yuko ayubukwe nande na Judite arahitinga rwose baravuga ati umwana ari kwihigira visa kandi koko ntibari bamubesheje urumva abo bose bakubye batrending yego nizo ka boss uwo bitaga Humble Jizzo abavamo yishakiye umuzungu baravuga ngo arashaka visa natwe turavuga ati nibyo koko ariko arakomeza yisomera abana ari uploadinga umuntu bitaga nizo ka boss Agumya yiryamiye akajya yazana abana situzi ibyo yanywaga akajya azana abana akabashyira muri ghetto akabereka indirimbo zarangiye burya ngo ninjye waririmbye muri tirayida iri kumwe na ba Riderman abo gacya mu gitondo tukabona bazanye inzoga bazimufotorezaho za mama ze dukebazase inzoga za mama riza ku muntu maze imyaka itatu adasohora mbese nizo turareba turavuga ati niwe muntu wazimye byabuze urugero kuburyo rwose habonetse amahirwe mashaje yuko wabonye siteje nko mu gitaramo nka cyaba batazi ngo cyateguwe gite batanamwishyuye kuko hari umuntu wambaye ni ubufasha yatangaga utamukanye ibintu hariya hari ubufasha nta bufasha niyo mahirwe yari abonye kugira ngo agere kuri siteje nashaka yinyeho ariko abantu bamumenye ni ukuri kw'Imana ukavuga ko noneho iriya kugwa yaya bipaza abantu njewe niba biri abintu wenda n'uburozi kuko uburozi bushaka gutuma ukora ibintu ariko ubireba abantu bitegereze iriya video neza yego niba ushaka n'aka kanya nshobora kugira uri guhamahirwa uburozi uri guhamahirwa gatwiko njewe uburozi we nta bushaka kuzamo kuko nanjye nararebye mbona abanza kureba hanagiye kugwa ubundi ahita yihubana ararabirana cyane ku buryo ngo bounce yo hafi yaje ngo yaje isanga mu muri gatwiko cyaca Ikitaka dasoke bonyo inshuti iguye aravuga ati arihumuriza yumva ngo muri gango ngari guhumura ga parfait kamara wa uri hafi mu myenda ucikaguritse we na mutefu na wangu nge ngo numvishe ngahumura ga parfait keza ngo hamwe ngo nimbyumva ngo numva nta views zirimo ndabisiba ndavuga n'umuntu bamuroze ibyo cyaka abantu bavuga kandi koko ababibona gahabona ko yaroze kandi nabonye yarebye areba hana agiye kugora hareba neza ahita yitura hasi ubwo niba atari uburozi yagatwikaga ariko iby'inzoga byo ayigarazinywa
Oya, ntaka sinda. Ura kabosi nakja sinda. Oya, aranezererwa. Oya, arasinda gagacapa umuntu bita Safi Madiba. Ibice byo mu gatuzano wowo ufite urunu rumeze nka tatuwaje. Akavamo izo bita impfunira. Nawe umuntu bita Safi Madiba arameze nk'ingoma y'abaporoso. Rero kirika gusenyuka kwa Urban Boys buri harimo no kunyinyo kubitwa. Eh, wamucapaga iki kandi ari ubandi. Wamucapaga iki? Ubona kuna ubona kuri ari kiga. Wamucapaga iki ari ubandikira? Eh? Niwe wari ubandikiraga bamucapi. Bakamucapira mishyise? Eh. Wamucapaga cyane. Oh yes. Bamatuwe ariko se kamubaza. Ariko ni abantu bakabeshyewe mwemere. Ubu cyacyonyera cya Humble Jesus za Baragda. Eh. Ubuno za Safi no cyanditse cyacyongereza cyacyongereza kasa mutwe cyarambo yabishiraga mu Kinyarwanda no Safi Denise akabishyira mu Kinyarwanda nako hambogiza akabishyira mu Kinyarwanda iyo byandikaga mu Kinyarwanda akavuga turaburirimba nk'ibi ngibi ariko none bishyira mu Kinyarwanda ariko abantu bazi neza Safi Madiba uburango no muri Amerika na no baracyaterateranya hari avuga Kinyarwanda fra umuntu wambuga umuntu wavuganaga cyane ni Judy avuga ngere kinya avuga ngere kinya Gozaba Madiba rwose gikosa ryamwe ngo nokumuvugisha icyongereza ngo no gutereta ngo ibiciye ngo yo muri za Canada ngajya gutya ngo ni ntaga yavuga ntaga avuga ngo I want iki niki reka reka njya ntaga ndanubarara safi kubujya kurogesha nizo ugumva umwanya ubona kumurogesha gusa kuko yaravuga ati nge nange naraseka ngo ko twahituriyo eh ruva twahituriyo eh ko birebye ubona ko amaruzura yazo mwa Ariko se ni iki cyafata umuntu? Wakoze mana bwa ruburozi. Wakoze ni tarazimye ubundi muri Marble Boys ubundi. Niba ari byange bigendeye hono. Ni tarazimye. Ariko ubuze ko amba Joseph afite indirimbo cyo. Eh. Safis. Safis se afite indirimbo cyo. Nizos. Nizo afite gatwe gacha. Afite Nizo yituye hasi. Hari umuntu aturuka reka turebe ibikorwa eh urumva breaking news breaking news eh nuwango reka ibintu tana mana we reka turebe ibikorwa Safi Madiba afite indirimbo nshyashya yego nziza cyane yitwa nguke oya niba koko umuntu atarazimye ukabuze afite indirimbo nshyashya afite ndabizi yego yitwa nguke nayifashe ntago yandyohe Aha, nuko nanjye abantu batajya baryoherwa na ngofero cyangwa baryoherwa na sindiso cyangwa yarayisohoye ariko ntiyaryoheye ariko yarayisohoye yego rero ntago nzizi naryaye yego nambo giza vuga icyongereza yarayisohoye ariko nayo nzi ariko kubera ko abanyarwanda hari abasuzi ko abantu hari abanyarwanda sano bategetswe kutwumvisha indirimbo ku ntege yego kubera ko babishyuye yego rero ntago ibyo nabigarukaho yego ariko kuyumvisha ku ntege no kuba no kuyimenya ni kimwe no kwinyohera ushaka kuyumvisha ukandi komanda ki hari nka bimenya ko yasubiye nk'ubu umuntu twa Ali Sudi yatumiye Humble Jesus jo bundi urumva abatubwira ko yatuye indirimbo cyashye niho nabimenyeye urumva Ali Sudoneye yego ariko Yego tugaruka ku muntu bita Nizo. Nizo we Evan. Inzoka ncyashiyo. Umubwati ya mama zera. Uko rwose aho muherukira kuri Yago TV show yarari muri mugahirire k'abantu bari kwamamaza. Muherukira kuri Yago TV show. Giherukira. Ariko akaba yarafite na podcast. Ngabwirira abantu iba ni ngo ari ka Boss TV. Ari ka boss entertainment ndene bari ka boss podcast rwose ngari kunywa ibintu byo kunywa babwate njewe banje ubwo nuko usebye umuntu kuri usebye umuntu nsare ndemba yuzi ntagura kuba nayizi ka boss ni umuntu ukoreye muri app mu muhanzi ahubwo se ariko afite ubundi bari abaniga baba batunzwe ni kuba ikigali ko nabibonye ase ka boss abi kigali eh abi kigali nizo ka boss abi kigali cyane rwose eh nukuri pe ako nabonye kuba muri Kigali bigoye yabaho abanyamuziki babishobozwa ni muri abaniga babahi nukubaho wa ariko se arangije mbibona mana akora kazi kama ka Kalifani akahe gifana akora kazi somura pe eh ararapa eh no se bigwa bihuzo gute hari abantu bafite nka kazi nka ka Kalifani Kaise Kalifani uranga afite akazi keza ariko ari nundi muntu ufite akazi nka ka Kalifani babijya twabijyaniraga rimwe cyangi none se uramo ka boss ashaka gukora akazi nka ka Kalifani na Eme Bruston Eme Bruston Kevin Kane akora akazi nka ka Kevin Kane Kevin Kane ariko afite indimi nziza z'amahite yego
Kevin Kade ahubwo umuntu bita Aimé Bruce. Niba sasaba hanze nyine. Aimé Bruce. Nyine bakora akazi kamwe kuko bose ndaba hanze. Kuko bari abanega na abantu babamaze giye badasohora indirimbo. Ariko kandi tuzikobatuzwa no muziki. Kevin Kade mwihorere. Nimo ndavuga abantu. Nimo ndavuga abantu. Yego. Kevin Kade we ndimbo zone ziba ziryoshye aremera akazi shakira umuntu uzi promoting aniki. Ariko iyo mafaranga promoting ayo kabona. Ara yafite kandi aba yakuye mu kazi ka. Binje mu kazi ka Kalifani na Bruston n'umuntu bitande Kabozi. Yego. Bose ngo rwose ngo bafite kandi kazi bakora kugatuma babaho neza kandi nk'abasore b'ikigari biteje imbere. Sikora abahanzi. Ariko se ubumwanya ndibaza. Spotify se zibohora zishira. Niba ari hit nyifite. Niba ari indirimbo nazikoze. Izo Spotify muvuga ko nanjye nzifite. Ahongo mwese. Aho muti. Aramodoka muyakura. Nari cyane nawe ane kazi. Niba abafana ko bafite. Abafana nawe. Warabo bafite kandi kazi bakora. Bakora akazi ka Bruston. Abafana ko ndabafite mwana. Ufite abakora akazi ka Bruston bariye. Nso afara se bafite. Urabafite. Nze ka boze afite abafana. Ufite ariko twese cyo duhuriyeho. Ufite abafana ko ari umuntu ufite abafana babakire. Abafana babakire. Ku buryo umuntu umwe utazasibya utazasibya abantu. Abanyamerika cyane. Yego yego. Yego wera niba ragira umuti w'umeneze wo gushyira kuri iyi nimero. Ariko wera ntagara abakire. Koko se sinabigirwa n'ikize nibukene cyangwa ukize utabinyere nka Dominguez yari dekaraye Dominguez yari garagaje mama Bergi kari garagaje yego none arenza no kumpereza umwana mama Washington ari garagaze abo bandi muri kuvuga ni bandi oya rwo twa Francis waduhaye vandalateri nyamuka n'uje je kuvuga uyo ibuka Francis ku Francis urabona iko cye kintu kitwa kuya twagicitse so ko biri kose rero yego Batman uno utwagwe tuman turigenda turigenda twa kugora nuko amakuru yarameze n'uburozi n'agaragatwika bye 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 bye